Imyaka 9 irashize umugore witwa Kakuze Anosiata utuye mu kagari ka Gitaraga umurenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro afite inda itaravuka. Uyu mugore avuga ko yari yararozwe akaba ariyo mpamvu inda yari yaranze kugaragarira abaganga. Mu bihe bisimburana inda yaragaragaraga ariko mu bindi bihe ntiboneke. Zarindwa ageze kwa muganga arayibona abona umwana nyine bari mukuru w'amezi 7 subiye kuri rendez-vous baramubura ngo mu rugo buzima nyine bwo kwirukana njya mu mavuriro nta vuriro ntagezeho nageze Kibagabaga ngera Nombe ngera CHK ngera no mu mapirive yandi ngera mu Ruhengeri n'Gisenyi kwirukana ngenda bose ruto ndi no gusenga Imana ikagira ngo umwana wanjye baramuhishe ngo bamuhishe mu mugongo ariko igihe kizagera umugaragaza bakubura urugendo rurerure hari 2017 ndi Kanyarira ndaguma ndagenda mu babaro dutanga ibyacu bikomeye bigoye mwana kumubona reka data. Nijoro ryo ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa 10 uyu mwaka ngo yagiye kubise abyara igisimba kimeze nk'ingurube ahita akica ubwo ari kumwe n'umugabo we. Iki gisimba yakeretse umunyamakuru wa TV10 ku ifoto arakireba ariko ntiyashatse ko kigaragara mu itangazamakuru. Uyu mugore avuga ko Imana ariyo yamukijije ndetse afite icyizere cy'uko azabyara mu kwezi gutaha. Ariko mbere yaho mvuye kwa muganga nibwo umukozi w'Imana yaje aransengera njya kubise byari igisimba Imana yagiye imwe nzabyara nuko gisohotse mu icyo narakibyaye cyane ndakerekana umwana yaho ntabwo nakibereka abanyamuryango bakunze by'Imana ntabwo nakibereka ubwo rero bigenda gutyo igisimba narakibyaye kibira kwa muganga ngize basanga umwana n'undi aracyari mu buzima bwiza nk'uko yaramije ntacyo cyamuhungabanyije. Abatangabuhamya bazi uyu mugore mu myaka myinshi ishize nabo bemeza ko bamubonye muri iyi myaka 9 atwite kuva mu mwaka 2014 kugeza magingo ya mu mwaka 2023. 2022 namubonye uko nguko ameze ananiwe neza amaze kunanirwa kandi ubona yuko bibabaje kubera ikibazo cy'inda afite amaranye igihe kinini. Twategerezaga kwivuka tugaheba kuko twabonaga rwose zavuka tubona hari ibimenyetso bimwe byagiye bitambuka byinshi ariko tugaheba. Amaze imyaka 9 yego amaze imyaka 9 atwite. Umuyobozi w'ibitaro bya Masaka akaba n'inzobere mu kubyaza abagore no kwita ku bibazo byabo umujenikologe Bwana Imfura Jean Damascene ntiyemeranya n'ibivugwa n'uyu mugore agendeye kuri siyanse. Icyakora avuga ko bagiye gukora ubugenzuzi kuri iki kibazo kugira ngo bamenye iby'aya makuru. Uri n'ahandi aho dusoma ntago turabona aho umuntu atwita ku byo arenza amezi 9 byari na experience. Ariko mu gihe mwasanga hari ibimenyetso bifatika bigaragaza ko yatwise imyaka 9 byaba bishatse kuvuga iki? Ntekereza ko ntabyo ariko agize ibyo agaragaza abantu bashobora kumuganiriza tukareba kuko ntago twabashije kumugira ngo turebe banamushishikariza kuza kwa muganga yenda turakomeza tunakurikirane nakwita umusuzuma bwacu. Ariko buri ibyo dushobora kwizera ni byakozwe n'abaganga cyane abaganga b'ababyeyi bakamusuzuma bakareba bagakora nka report iriho ubu ngubu. Muri iyi myaka uyu mugore amaze yivuza kugira ngo abyare ngo afite impapuro nyinshi zitandukanye yagiye yivurizaho. Ubwo twarimo dutari inkuru ntiyabashije kuzigaragaza kubera ko ngo zifitwe n'umugabo we. Uyu mugore w'imyaka 43 afite umugabo n'abana 4 ndetse n'abandi 4 batarabe arera ku ruhande. Kugeza ubu akaba akeneye ubufasha kugira ngo abagira neza bamufashe kuko bimugoye kurera aba bana bitewe nuko amafaranga yamushizeho yivuza. Ntambara Gahleo TV10. Ikibazo cy'urumogi cyo nta kibazo cyo rwanagaragaye sibyo Ariko barugufatanye n'u Rwanda. Nta kibazo ngiye banarumfatanye ntacyo warumfatanye yarumfatanye. Uyu ni wafatanywa mbere wa piri mu dupfunyika 28 tw'urumogi ngo nyuma yuko yirutse bamuvugirije injuru kuko ari yaragiye kwambura witambukiraga mu cyunyu akunze kuvugaho umutekano mucyo uterwa n'abambura abantu. Je uyu muntu duhuye injure iyi njure ya gatatu duhuye. Gambere kwawe arufite mu gafuka akakumwera. Bamfata ari bari nari mfite amafaranga ngiye kwishyura ingurube. Mfite 230 igihe namo ni 30 bahita bancika. Bundi nura mugabo mubaze yasanze yampagaritse hano mu Kavuye
niwe wamunkijura wikoreye uriya mufuka ari uyu ari kumwe n'abandi babiri mbo ndamureka ndagenda none ansanze yicaye hano aha mu cyunya ha ku cyongoroka sinanamumenye ndatambutse numva aramfashe guri uzana ko amafaranga uba ufite nambwa ati se amafaranga urunyaka naki nta mafaranga mfite ndigendera ntambutse mpamagara abagenzi bacu bari kuragira abonye bomotse yirukanse bamufatira hano urumogi yararufite se iyi envelope y'urumogi ni yari afite ni afite uyu ni umufashe yaraducitse yirukanse ngiye numvise abantu bari guhuruza ndavuganika nje kureba uwo muntu numva kubaho ni igisambo ubwo nzamutse hano mwirukanka yaracitse mufatiye hano haruguru gato kuri rapoteri hari umufasha afite iki yari afite akamvirope k'agapfunyika turebye dusangana n'urumogi rurimo ejo nijoro hari ahirya barampushije telefone ibihumbi 120 mbanze gutakaza telefone 3 hano hantu none se urakeka uyu nguyu aba arimo nose uri kumva yabura ubu si ibingibi tumufatanye ntago bitwereka ko n'ibindi byose yabitwambura uyu nguyu uri umukobwa umutambutse wa yenywe ibi bintu ntago yakwica yanagufata ku ngufu mu minsi yashize gitifu yamwirukanseho yari ni igisamba asanzwe yiba sinzi ko byagenze ariko nasize ari kumwirukankaho yaramucitse nyuma yo gucakirwa n'abaturage bagasanga afite urumogi uyu ngo yabanje kubasaba ubwumvikane ngo bamurekure yigendere bamubera ibamba mu kubivangamo n'ibitwenge bwa Radio TV 10 gutya muyobona noragice kijambo banza ntagisubiramo waruvuze ngo cyane nyine waruvuze ngo uyobozi wa waruvuze ngo ntabwo urumogi gikaze cyane ntabwo ariko ba urumogi n'urwawe siwe wansanze yantegeye mu kavuye urumogi ntabwo ari urwanjye ko barugufatanye se rwa rurwana simbese shefu we rufunike nyine nta kibazo turaza kudwerekana nta kibazo rufunike nta kibazo twose tubare dufunike n'utwawe se ntabwo ari utwanjye njyewe urumogi njye ahantu kuvuga ngo ukuntu njye narubonye sibyo njye narangiwe n'umuntu ariko njye uwo muntu kumubona no kumuhamagara njye no guhura nawe mu nzira tu wari urujyanye se usanzwe urucuruza wari urujyanye wapi ntabwo ariko kazi kanjye wari urujyanye se njyewe se hamwe narebagaho nyine nanjye nkiye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gihundwe Ingabire Joye yashimiye abaturage bafashe ukekwa guhungabanya umutekano no gukwirakwiza urumogi anasaba urubyiruko kubigendera kuri turabashimira ko bagira uruhare mu mutekano nk'uko duhora tubakangurira gutangira amakuru ku gihe ndetse no gukumira icyaha birumvikana rero ko uwafashwe ari urubyiruko turabagira inama rero ko babyirinda kuko uretse kuba gusa banabyirinda kugira ngo bagire ubuzima bwiza amategeko nayo ababareba nyuma yo kubimenyesha inzego z'ubuyobozi n'iz'umutekano abaturage bajyanyo bafatanye urumogi bamushyikiriza polisi ihita imuta muri yombi bakafungiye kuri sitasiyo ya Kamembe muri 2019 urumogi rwashyizwe n'iteka rya minisitiri mu cyiciro cy'ibiyobyabwenge bihambaye ingingo ya 263 y'itegeko ryo 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ivuga ko umuntu wese uhamwe no guhinga gutunda guhundi no gucuruza ibiyobyabwenge birimo n'urumogi abakoze icyaha ahanishwa igifungo cya burundu ndetse n'ihazabu yari hagati ya $20,000 na $30,000 wari urujyanye se njyewe hamwe narebagaho nyine nanjye nkiye Radio TV 10 mu karere ka Rusizi ngindi Jean de Dieu Ndayisaba ubwo umunyamakuru wa Radio TV 10 yageraga mu murenge wa Save mu gace ka Kezuburo mu karere ka Gisagara mu ntara y'Amajyepfo mu masaha ya mu gitondo yasanze abaturage ndetse n'inzego zitandukanye zirimo n'iz'umutekano bageze aho ubwicanyi bwabereye bamwe mu baturage bakaba bavuga ko bakeka ko uyu muturage ngo yaba yishwe n'abagizi ba nabi ikigaragara bamwishe ntabwo yahuye dushingiye ko hano muri Kezuburo ari habi nkuko mbibona ndabona atiyahuye ndabona ari nk'ukuntu baba bashobora kuba bamuhotoreye nk'ahantu none bakavuga ati reka tumumanike hariya kugira ngo bizaharirwe ko bamwiciye hano ngo intandaro y'uko abaturage bakeka ko yaba yishwe n'abagizi ba nabi ngo nuko muri aka gace hakunze kugaragaramo abantu bategwa n'abambuzi bakabambura ibyo bafite ndetse ngo hakaba n'ubwo babica ibyo baheraho basaba inzego zibishinzwe kugira igikorwa aka gace kakagira umutekano. Hari ubona bamanitse uriya muntu akenshi niho bakunda kuba bahagaze bamanuka hariya bakazamo hano ku iteme baje ubwo iyo bagezemo hano ku iteme ni ukuvuga ngo nta muntu utambuka baba bafite imipanga amacumu inkota. Ejo bundi muri weekend yashije nanyuzemwe ahanga muri Kezuburo nsanga bamaze gutema abantu babiri uwa gatatu bamwambuye. Nk'ubu mu masaha ya saa 7 z'amanywa nta muntu ushobora guturuka hari hakurya imbazi ngo avuge ngarambuka ajya mu murenge wa Save. Abafite ikibazo cy'uko byanga bikunda bari bumwamburire hano kuri Kezuburo. Abo bantu barafatwa bamara gufatwa babajyana kubafunga ejo bakaba bari kuye waba wanavuze cyangwa waba wana batanze wabunerekanye naho bariyenda baba bihishe
bakazaza bavuga ngo bazakwica nanjye bajya bantega wigeze kuntega antera n'icyuma hano sinzi hano nimba uhabona inkovu bashaka uburyo bashyira abashinzwe umutekano hano hafi ariko nabo bafite intwaro ku buryo byibura ngenekereza ko byibura hano baharasiye n'abagizi ba nabi byibura 3 abandi bacika intege. Nubwo abaturage bavuga ko bakeka ko uyu muturage wapfuye yaba yishwe n'abagizi ba nabi, umuyobozi w'umurenge wa Save Sibomana Damien we ngo siko abibona hatangaza ko yiyahuye. Yes ko mbihamya kubera yuko iyo baramutse biciye umuntu ahandi wabona n'inzira bamunyujijemo yenda y'amaraso. Ibyo kandi nta bimenyetso byagaragaye. Ikigaragara nuko na timu ya RIB igaragaje yuko we yiyahuye yimanitse yagiye naho yureba habonye ntaho bigaragara. Gusa icyo nabwira abaturage bakomeze bagirire icyizere ubuyobozi bwabo. Icya kabiri nabasaba no kwicungira umutekano. Icya gatatu nabasaba no gutanga amakuru. Aho babonye hatari ikintu kitameze neza bagatanga amakuru. Ubwo twavuganaga n'uyu muyobozi ngo imyirondoro wapfuye yari itaramenyekana, umurambuka wahise ujyanwa mu bitaro bya kaminuza Butare CHUB kugira ngo basuzumwe icyateye urwo rupfu. Prince Theogene Nzabihimana, Radio TV 10, Igisagara mu ntara y'Amajyepfo.